Precision TV rero nge ni Desire mu kiganiro Precision Lifetime show nkuko mubimenyereye tugenda tuganira n'ingeri zitandukanye kuri inshuro rero twagiye muri gospel cyangwa se muyobokamana aho twagiye n'ubundi mu mujyi wa Phoenix muri Arizona aho twaganiriye na bamwe mu bayobozi b'itorero rya Phoenix Arizona hariya bakunze kwitango ni ubumwe ni itorero ribarizwa mu mujyi wa Phoenix mu rwa mukuru wa Arizona umukuru w'itorero twaje kuganira nawe yitwa Gatipe Karashira ariwe turi buze kuganira byimazeyo nanone tubibutse yuko ntago ariwe gusa twaganiriye ahubwo twagiye tubona ko bafitemo n'impano z'amakorali bafite korali iririmba neza cyane dore ko hari habaye ndetse n'umuhango wo gutora ni naho twaboneye Gatipe nk'umuyobozi wari uhagarariye iryo torero ari buze kubitubwira neza mu kiganiro mukurikirane rero nyuma y'ako karango turagarukana na Gatipe noneho atubwira uko yatowe ndetse n'uko yaje kubyakira ibyo byose murabisanga mu kiganiro nge ndi Desire murakoze cyane uribuze kutubwira n'igitorero ko ryitwa twasuye hano muri Phoenix Arizona tubabwire yuko aribo twasuye uyu munsi turi ku itariki 13 ejo ni tariki 14 turi kumwe rero hano n'umushyitsi twasuye yewe tumusanze no ku rusengero ashobora gutangira wenda yibwira abadukurikiye bose abakurikiye ku Precision TV turabizi ko dukurikiye muri benshi ushobora gutangira wibwira abadukurikiye Murakoze cyane. Gatipe ni umukuru w'itorero hano muri Phoenix Arizona ariko ntituramenye ngo ni itorero rihe. Ese sinzi amatorero ni menshi cyane niyumva navuze iryawe ntugire ikibazo. Gatipe gahunda tutangire nanjye nari naje gusenga sanze habanye atandukanye harimo yewe no kugaragaza bagiye batorerwa nza kubona ko waje gutorerwa kuba umukuru w'itorero rya hano ese iri torero ubundi batakubiti iri torero ni itorero ry'abadivantisi b'umunsi wa karindwi hano muri Arizona ryitwa ubumwe inteko ubumwe inteko ubumwe SDA Church rya hano muri Phoenix Okay, yatowe yabaye wenda umukuru w'itorero ese Gatipe wenda tutarajya mu bibazo byinshi cyane iyi nsinzi wayakiriye gute niba nayita insinzi cyangwa iki cyizere wacyakiriye gute ntabwo ari insinzi kuko muri uyu murimo ntawiyamamaza ntabwo nari guhatana ahubwo muri uyu murimo imana nitora umuntu icyakora iyo wizera bakubwira icyizere bakagutora biragufasha kugira ngo nawe umenye ahantu uhagaze n'intambwe ugomba gutera mu by'umwuka kugira ngo iyo bakutoye nubwira ngo nawe uhaguruke kandi ibyo bagutoreye kubageze mu koze cyane Gatipe mwa bantu mu mutorwa waba umudiyakoni waba icyo uri cyo cyose waba uhagarariye na korali ikintu watorewe umenye ko ugomba kugikora nk'uko Gatipe abivuze turakomeje tubibutse yuko ari Precision Team turi kumwe na Gatipe Karashira umaze igihe kingana gute hano muri uyu mujyi wa Phoenix muri uyu mujyi wa Phoenix Arizona mazemo imyaka iri kujya kuba 4 kugira ngo wenda hari ndi kubura nk'amezi 3 kugira ngo turangize imyaka imwe hano muri Arizona mu kiganiro rero twagiranye nk'uko mwagiye mubibona harimo ndetse n'ibindi bitandukanye cyangwa se imbogamizi bagiye bahura nazo kugira ngo babe inteko kugeza ubu aho bageze nk'uko mwagiye mubibona bagiye baca mu nzira zitandukanye zimwe n'andi masiri cyangwa se indi mijyi abakristu baho bashobora guhura nabyo muri izo mbogamizi harimo kuba mushobora kuba muri bakeya ibyo byose ni ibintu bishobora
kugenda birangira uko abantu uko bagenda biyongera bishyira hamwe niko bakomeza kugira ngo basengere hamwe basengere umugozi umwe ni nabyo byabaye kuri iri torero ubumwe aho gatipe atubwira ukuntu ngo batangiye rwose ngo akantu gatoya basengera mu kumba gatoya nibyo gatipe akomeza atubwira ndetse anashishikariza abantu wenda kudacika intege ahubwo bagakomeza bakigira hamwe dore ko izo nazo ari zimwe mu mbogamizi bagiye bahura nazo reka tumwumve gatipe nanone avuga ati twatangiye rwose turi bake cyane reka tumwumve kuvuga ngo mukigera aha itorero hari bangahe ese ntibyabagoye kugira wenda mubone aho mwasengera tukigera aha ngaha mu by'ukuri nasanze abantu bageze ari nko muri batanu imiryango igeze muri itanu ariko nayo ngo ubone umwe avuga nk'iriya dusengera mu kantu kitwa kumba kangana hari n'ikiganza niko navuga nabwo tugatangiramo twasengaga twigaga amigisho ubundi twajya mu itorero rinini ry'abazungu rya hariya grendari ku muhanda wa 23 naryo tunabarizwamo bitewe n'uko ubungubu twabaye inteko ariko noneho nibyo tubarizwa muri iryo torero risa ryatubyaye bivuze ngo mwari abantu bake cyane ariko ubu nabonye mwarabaye benshi ngo mwakomeje kwiyongera byagenze gute rwose twatangiye turi bake cyane twuzura akumba gatoya twageze ahasanze imiryango itanu turagenda dukura abantu bagenda baza kakumba gato tukavamo tujya mu tunini kirutseho nacyo kiruzura tujya ahanini tugera hafi mu bantu bageze ku 100% ubwo n'ahandi turahava turenzeho bigeze hafi mu 150% cyangwa se banarenga ubwo naho turabuzura turahava kuza kubudisha aho ngaho turi gusanga nk'uko muri kubibona rero iri torero nabona bigisha n'abanyamuryango cyangwa se abakristu b'iri torero twabasuye twagiye tubona mufitemo n'amakorari bimeze bite iriya ni korari yanyu cyangwa se hari n'amakorari agiye atandukanye amakorari aha ngaha dufite amakorari ageze ku muri atatu n'ane dufite arakora kandi adukorera neza kandi akorera imana rero amakorari hano turayafite kandi icyo dusaba ni ukugira ngo nayo ngayo niba ari ane wenda imana izadufashe azunguke n'abandi azagere no mu icumi tugamije imbere abantu bari badukurikiye bakurikiranye uburyo iri torero rya hano ryagiye rizamuka ntabwo twabara ntabwo twibeshye turacyari kuri cya kibazo muruzi ko mwamaze kuba inteko mu buryo bwihuse bisaba iki kugira ngo umutwe cyangwa itorero ishami rihinduke ubundi ishami rituruka ku gihande habanza igihande igihe habaye amavuna wenda ahantu runaka nk'iri ku muri afurika habaga amavuna akaba igihande cyavaho akaba ishami rero iyo rivuyeho abantu baba bari kwiyongera ndetse bari gutera imbere haba mu by'umwuka ndetse no gutera imbere mu by'umurimo w'imana batanga umugabane n'icyacumi n'amaturo noneho bakava kuza ko bakaba inteko bavuye ku ishami noneho bamara kuba inteko y'inteko ivuyeho nyuma y'inteko isoza inteko iba itorero ubu rero twebwe tubaye inteko rwose tuyitegereje kuba itorero kandi imana nibishaka muri uyu mwaka cyangwa se uri kurangira tuzaba twabaye itorero wenda abadukurikiye bashobora kwibaza se inteko mwabaye ntibuzwi ni iki wenda bagendeye kugira ngo babayobore ikintu bagendera kugira ngo batugire intego biterwa n'umubare w'abantu ko bagenda bakura baba benshi ndetse no mu migabane gutyo bisaba kugira ngo rero kugira ngo babe intego ni umubare w'abakirisitu bose ni umubare w'abakirisitu iyo babaye benshi bakabona ari umubare urenze niho bagenda bakura muri ubwo buryo bakabagira haba n'itorero cyangwa se ubwo ni ukuvuga ngo bahagati pe cyangwa se itorero rya harafonikisi batubwira ngo twitwa ubumwe ubumwe butegereje kuba itorero ubu ni ukuvuga ngo wenda se harabura umubare runaka cyangwa izindi nshingano musabwa kuzuza kugira ngo mube itorero ni ukuvuga ngo uko gahunda z'abadivatisi zikurikirana nta rwego rusimbuka urundi
no kuvuga ngo nubwo kuba dufite abantu benshi ntabwo bisaba ko twabitorera twaba intego nubwo ngo bisaba kugira ngo tube intego tumara kuba intego tuzabone tube urwego urakoze cyane gatipe aransobanuriye nkajye sinarimbizi niba utarubizi nawe ubyumvireho ariko bigaragara yuko ati mbona ari ibintu ufite mu ntoki ariko sinzi niba watwemerera tukareba niba ari amasetifika niba ari amadiplome niba ari ifoto yawe na madamu sinzi wenda reka turebe n'abadukurikiye babe bareba gatipe wenda yayifata rwose ikintu muri kureba hano wenda uri kubona handitseho ngo setifika kampani icyongereza kiba kinanira cyane ariko abantu bakizi bo barabibona bigaragara yuko iyo ari impano baguhaye cyangwa se seritifika iyi seritifika muri makeya ishatse kuvuga iki bayiguhereye iki iyi seritifika ntabwo ari njye bayihaye ahubwo bayihaye itorero ubumwe iyi seritifika yatanzwe na konferansi yo kutugira yo kuva ku ishami ikatugira niyo inteko iki ni igihamya cy'uko mwabaye inteko mukagira ishami rwose umva kameramani gishyiremo neza atifataho noneho abantu bo muri Phoenix babibone ko bavuye ku rwego runaka bajya ku rundi rwose nubwo ngo ni intambwe bateye bava ku ishami bakaba inteko noneho nyuma y'ibi ngibi iyi seritifika muri kureba ni ukuvuga ngo ibyo kuba itorero tuzongera tuyivaneho bazane indi itwemeza ko tuba itorero kandi magambo ni urwego rw'itorero cyangwa se konferansi mwabyumvisha abantu bose badukurikiye nonaha turi live kuri Precision TV mu kiganiro cyanyu cya Precision Lifetime Show turi kumwe n'umukuru w'itorero ubumwe ribarizwa hano muri Phoenix Arizona gatipe wenda tutarasoza ni igiki wenda watubwiye ko mwagiye muhura n'imbogamizi zo kuba bake wenda kutagira ibyigisho bihagije ni igiki ushobora kubwira abantu batuye mu mijyi bakiri bake kandi bumva ko bashaka kugira aho bagera urakoze cyane mu by'ukuri ikintu cya mbere ni kubaho kwacu cyangwa se kw'abantu bari muri iki gihugu bakiri bake ni ugusenga mwaba muri benshi mwaba muri bake icyangombwa ni ugushyira imana imbere ndi icyo nifuriza amasiteti yose ari muri iki gihugu aho bagiye bagera bazi bari agatsinda iyo baremye agatsinda bakurura n'abandi kandi iyo abandi bumvise ko ahantu runaka hari agatsinda kasenga yari asanzwe asenga avuye muri afurika arababungira kugira ngo agatsinda gakomere noneho bifuza bafashijwemo no gusenga ndetse noneho hari n'abandi tubonana nabo batari abadivantisite ariko tuvuga ururimi rumwe iyo ubasanze rero bitewe n'ibyo bakubonaho n'ibyo bakwigiraho nabo urabazana noneho rya tsinda rigakomeza kugenda rikura rikora kuko ngo ibanga ni ugusenga kwishyira hamwe ugasengera hamwe kugira ngo imana ibahereze umugisha ariko kwanza mwabanje kwishyira hamwe rwose abantu badukurikiye rero ni gatipe nimujye kure iyi ni Precision TV nk'uko bisanzwe gatipe wenda ashobora gusoza gati ni igihe ushobora kubwira abakirisitu bawe bo muri iriya toni ikintu mbwira abizera b'inteko ubumwe ikintu basaba kandi nsaba n'imana ni ukugira ngo dushyire hamwe noneho tumara gushyira hamwe nta kizatunanira haba mu buryo bwo gusenga haba no mu kindi gikorwa icyo ari cyo cyose uburyo abanyarwanda baciye umugani ngo bishyize hamwe nta kibananira natwe rero turabona twishyize hamwe tuzakorera imana muri iki gihugu cy'amahanga kandi dufatane mu mugongo kugira ngo ntabwo turi gutera mu by'umwuka imana izadufashe kandi twungure n'abandi tuzajyane mu ijuru amen amen gatipe mureba aha ngaha afite abana batanu kabone n'ubwo agaragara nk'umusore ati siko wagira ngo urandika wagira ngo ntugende akurusha reka wenda gatipe ntabwo ntugira ngo uvuge amazina yawe ariko reka wibuke ku itorero gatoya mbese umuntu uko mwiga mwigisho mu kinyarwanda cyangwa wiga mu cyongereza murakoze cyane kumbaza icyo kibazo kuva na mbere tugitangira umurimo ukitugora nawe icyo twahuye nacyo bitewe n'uko abantu twari dufite nta cyongereza bari bazi kandi bisaba kugira ngo twigamigishe kuba adivantisite basanzwe umunsi wa karindwi byabaye ngombwa rero yuko
dukora uko bishoboka kose noneho tugatumiza amigisho mu Rwanda kugeza ubu rero twiga amigisho mu Kinyarwanda kandi tuyabonera igihe tubifashijwemo n'Imana na bene data bari hanze cyangwa se bari mu cyayo cy'u Rwanda iyo biba ngombwa tukabona umuntu uje intara yatuzanira byaba na ngombwa ataboneka twatuma kuko se ariko kutugeraho nubwo yaza ari makeya ariko tukayabona uvuze ngo makeya nari nzi ngo ndakwaka ibyigisho se ranacyabibona sivizi wenda wari uyabitse niba kiyafite ntabwo mbizi ariko twari twayabonye ageze wenda kuri 30 ubwo rero niba hari asigaye niba bayamaze yose ntabyo ndamenya sindamubaza oya ntabwo ndi bukurenganye kuko ibyanjye n'ibya riri mu mubare ariko reka nshishikariza abantu bose aho mwaba musengera mu matorero yanyu mu mijyi mutuyeho abantu ho muri hose mushobora guhamagara ba gatite bakabagezaho uburyo ese ubundi muyabona gute uruvuze ngo barayaboherereza hari abantu bagifite ibyo bibazo ni igiki ushobora kumaraho impungenge kuri bo abantu bataragira amahirwe yo kubona amigisha mu Kinyarwanda abo bantu rero n'ubusanzwe abantu ahanini cyane cyane mu masiteti iyo batafite iyo bayakeneye barampamagara ni ukuvuga ngo iyo bashaka amigisho barampamagara bamwe na bamwe cyangwa hari n'abatampamagara n'ibitabo byindi byose by'umwuka w'ubuhanuzi mba mbifite byose ubushaka igitabo haba ari muri isiteti cyangwa se n'indi wese arampamagara ati ni iki ni iki nkaba ngifite nkabituma aho bikaza akazakibona ariko ahanini mba mbifite n'ubu mba mbifite hano bigendana rwose mba mbifite Gatipe yari afite ibintu byinshi byo kutubwira ariko kubera ko iminota ari mikeya ndi kubona ashobora kuba agiye kubonana n'abandi bayobozi b'itorero reka turamurekura gatoya gati gira ubutumwa wenda ushobora guhereza abandi bakristu muri rusange muri iki gihe turimo ndetse no muri iki gihugu turimo cyane urakoze cyane mu by'ukuri icyo nshishikariza abakirisitu wenda bari muri amerika cyane cyane ni ugukanguka kuko twavuye hariya twari turi abantu bageze hano barasinzira bibaza ko bagezeyo bajya rero ni ukumenya neza yuko igihe tugezemo ahubwo nicyo gihe cyo gukora ni igihe cyo gukanguka tugahaguruka tugakora umurimo w'imana kuko yesu agiye kugaruka rero bisaba kugira ngo iki bisaba gusenga no kwiga ijambo ry'imana gusa iyo ufite bibiliya ukagira umwuka w'ubuhanuzi kandi ukabisoma ntubibike mu nzu ibyo bintu biragufasha cyane no kumva ubumwe na bene se umuryo mwiza amen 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 gati wenda uhaguruke gatoya baravuze ngo iyo uramukije mu mukuru w'itorero ngo nawe hari igihe ugiye umukuru w'itorero wenda hari igihe nanjye nshobora kuza umukuru w'itorero ariko uyu muntu ni gati yuko twari turi kumwe wakoze cyane kuganira na president kandi abantu bose badukurikiye turabakunda ni gati tutarasoza gati ni iki wenda wari ushaka kumva umuryango wanjye hari imiryango ibiri umuryango wanjye bwiharere mfite umuryango w'itorero ubutorero ngo nawe byifuzo bishaka kugira ngo bitere imbere mu by'umwuka no gusenga aho twahageze umuryango wanjye rero ndawukunda n'imana yawe uvuga ngo rero mugakuragira neza tugafatanya imana yaduhaye tuzarucubaga tugeze mu ijuru icyo nsaba kugira ngo noneho imana nayo ibidufashemo kuko turi muri iki gihugu cy'amahanga ariko noneho tumenye neza yuko iwacu tutazongera guhura n'ibindi bibazo n'ibyifuzo byose aho tuzajyana ati mfasha ururimi igice kimwe cy'indirimbo no gusubiramo turafatanye nabonye uri kuyobora n'indirimbo ariko ni inyica ntuseke si byo indirimbo ushaka indirimbo yo mu gitabo ariko hari igitabo ufite by'ubu ntawe amenya kiri hariya mu rusengero ariko ndabizi uzizi rwose ndabizi igice kimwe cy'indirimbo noneho nicyo gusubiza ngiye kuririmba indirimbo ya 50 ntabwo nzi umutima wanjye ariko ntacyo gusubiza mu gihe ubwo nari igice kimwe cy'icyo kimwe ubuka mutima wanjye shishikari ibyiza ukomeze urwanishaka uzambike ikamba amen
mwamumvishe rero ni gatipe ariko arekuvuga ngo nanjye ndijwe ngo nzarimenya gatipe arakoze cyane ni umuyobozi w'itorero ubumwe ryahara muri Phoenix Arizona gati wakoze cyane urakoze Desire Imana iguhe umugisha kandi muzahore mutuzindukira kandi umurimo mubikoreye nawumvise Imana izahe umugisha namwe tuzabifuriza kugira ngo namwe muzabe dusunike imani izabafasha kandi urakoze cyane reka dushimire gatipe rero ndetse na kameramani hariya umusore rwose badufashe amashusho meza nawe turagukunda cyane ndetse tubashishikarize gukomeza gusubscribinga kureba Precision TV iriho ubutumwa bwiza hari ibiganiro bishobora gufasha imiryango itandukanye gati wakoze cyane Ok, mwabonye gatipe rero kuva muri Phoenix Arizona mu itorero ry'Abadivantiste mu munsi wa karindwi nk'uko mwabibonye bavuye ku ntera yo kuba ishami ubu ngubu babaye inteko nyuma y'igihe gitoya ntibabona ibyangombwa byuzuye baraba itorero turabakunda cyane rero abantu mwese mukurikiye Precision TV nonaha ndetse n'abari barikurikiye ejo n'ejo bundi yewe ndetse n'abazayikurikira ejo abose turabakunda cyane aho waba uri hose turaziye ko mudukunda ndetse mudukurikira muri ahantu henshi cyane reka mwese tubabwire tuti umwaka mushya muhire kandi turabakunda cyane ni Desire mu kiganiro Precision Lifetime Show ejo nshobora kugusura ejo ngasura runaka niyo mpamvu gatipe twamusuye kuva muri Phoenix Arizona abantu bo muri uriya mujyi turabakunda mwese cyane reka turasuze cyane ba gashefa bose ba Kariwabo ndetse na ba Desire Gasana mwese turabakunda cyane na ba Ephraim ndetse n'abandi mwese tutabashe kurondora turazi ko mudukurikirana muri benshi cyane turabakunda cyane nakagaruka kuri Precision TV rero kandi mukomeze mujye kwiga mujye mu isabato mujye gusenga aho waba usengera hose gusenga ni byiza cyane kandi Imana iradukunda cyane bye bye nakagaruka ni Desire Mwarikomo.